Ndishimye sana icyambere na mbere urebe ikipe nkuru gutsinda ikipe nka APR birashimisha kubitira nk'iki gikombe ndibaza ari igikombe gikuru hano kugitwara ni ibintu bishimishije urebye polisi imaze kuba ikipe y'ibikombe ibikombe bitatu tumaze gutwara byikurikiranye urumva kuri njyewe ni ibisanzwe hanyuma ariko mpaje twajya tukubona muri match hagati usa nkaho barakwabijya gushogoza n'abafana b'ikipe ya APR ubere ku tuntu unateye penalty kwa bigenje yari iyo message ari mutanga nta message nabahaga ariko buriya abafana sometime ntago batanga respect APR ni ikipe umuntu aba yarakoreye atari nabi ntago ari ikipe navuyemo nabi so ntago ukuntu bakitingana ariko babikwiye so nanye mpagomba kubereka ko ntago umupira ukinirwa hanze ukinirwa mu kibuga umuntu yavuga ko ushaje ufite imyaka 30 use uwo Cristiano yaba bimeze gute so naho bihuriye ibyo ngibyo nibyo mutsinze APR nabyo yari yaragiye bananira mu myaka yashize bivuze ko polisi igiye kwibona none ihatana n'amakipe akomeye uhereye kuri Constantine bazakina ya urebye dufite ekipe nziza dufite ekipe nziza dufite abakinnyi b'abagabo ntabwo mvuze ko ni umwaka ushize itari nziza ariko dufite abakinnyi bakuru bazi ikintu bakora ndibaza ko namwe mwarebye match nubwo hari abatakinnye kubera ibibazo nyine by'abaye etrange ariko n'abari barimo babonaga ko dari byoroshye bitewe na match twakinye Uganda ubu tumaze kumenyerana na kibazo ariko kuri icyo kibazo cy'abakinnyi b'abanyamahanga mwe muri abakinnyi b'abanyarwanda hari impaka ziri hanze avuga ati umubare wiyongere ungabanuke mwebwe ku giti cyanyu nawe uri n'umukimaza n'igihe kinini kandi mushaka icyo cyambere ikibazo cyanyu kiba ari iki njye ntago ibyo ngibyo na buri muntu wese ashobora kuba ari wenda umukinnyi wumva babaye benshi byamukomerana ariko njye baba bamaye challenge kuko nakintuma mbona nakinnye hanze nakinnye n'abakinnyi benshi ntabwo nibaza ko niba bagira 20 twahangana icyambere ni uko wubaha akazi kawe wabona n'umukinnyi uje guhangana nawe hari icyo akurusha so nawe ugomba gupruva umupira ntabwo ari amagambo umupira ni ibikorwa iyo ukoze neza na koca n'abakinnyi niyo koca yagushyira hanze ariko nawe hari igihe abibona akavuga ati umukinnyi ameze neza agomba gukina mbere yuko ngira ngo mbere ko twagwa twinjira mu myiteguro yo kwitegura umwaka w'2025 haje inkuru nyinshi mhaji muri Rayon Sports ndetse n'ibiganiro byanabayeho ariko mhaji ahitamo polisi hari n'abajya bavuga bati mhaji ahisemo nabi ni nayo mpamvu ko ari muri polisi niyo mpamvu tutamubona bihora muri nasiyonari bivuga iki wowe kuko wahisemo nabi nahitamo nawe gute kandi ni gutwara ibikombe se so nta hantu bihuriye umupira buri wese aba afite nani feelings ziwe arabifuza ko najya muri Rayon Sports arabifuza n'undi ko nasaze nk'uko bivuga ariko buri wese afite feelings ziwe njyewe ku giti cyanjye ni njyewe udesida ubuzima bwanjye so iyo mfashe icyemezo cyo gukina polisi nuko ndabizi ko so n'abafana igira umupira ubugoye ariko ngomba gupushinga tenaye by'ikipe y'igihugu byo ntago mbirebeho cyane guca amamagaye atamagaye ntago abakinnyi 30 cyangwa 25 twese ntago twakinnye ikipe y'igihugu cyambe nuko abagiye baduhagarariya neza nicyo cy'ingenzi urebye igihe cyose umwaka wose mba mfite intego yo gutsinda ibitego byinshi ndibaza ko n'umwaka ushize ntago byari bibi ariko abantu nyine bafite ibyabo bavuga ariko njyewe ku giti cyanjye performance kuri njyewe ntago nagize umwaka mubi ariko ndashaka nyine gupushinga iyo ugize chance nk'ejo nagiye muri ekipe y'umwaka so ngomba gushyiramo ingufu nkareba ko noneho hari n'ibindi sasa nakora birenze kuba nari mu kipe y'umwaka nkaba natwara n'icyo gihembo cy'umukinnyi mwiza so byose ni ugukora namwe murakoze.